Ibyo warambiwe n'Uwiteka yabirambiwe. Ibyo wahaza n'Uwiteka yabihaze. Ibintu udashaka ku buzima bwawe n'Uwiteka nabishaka. Amabanga ane. Amabanga ane agukura mu buzima bwo gupfundikanya. Akagukura mu buzima bwo gupfundikanya, akagukura mu buzima, akagukura mu buzima bwo kwirabura ugahinduka undi muntu. Imana igiye kuguha umugisha, yagura imbago yawe, nirangiza ibyo iguhaye ikurinda ibyago, ntibizongere kukubabaza. Imana igiye kuguha umugisha, yagura imbago yawe, nirangiza ikurinda ibyago. Abantu benshi cyane barakomera ariko ibyago bikaza bikabakubita hasi. Abantu benshi cyane barazamuka ariko ibyago bikaza bikabakubita. Abantu barubaka bishimiye ingo bagakora mariage ya miliyoni 200 ariko bikarangiza ibyago bikabakubita, nyuma y'icyumweru kimwe bakajya muri divorce. Ngiye kubabwira, nari kuvuga amoko 17 y'amaturo, ariko reka mvuge amoko 8 nihuta. Amoko 8. Abantu bamwe bajya batanga amaturo mu kavuyo, nabakorere kandi akagombye kubakorera. Data turakuzamuye dukeneye imbaraga z'umubyutse. Hembura abasore, hembura abagabo, hembura abagore, hembura abakobwa. Duhe imbaraga, dutumbagire, dutumbagire, dutumbagire. Amahoro y'Imana n'abane namwe. Nk'uko babivuze, nitwa Rev.Prophet Erneste nyirindekwe, shumbye itorero Erayono Pentecosti. Sinaje ngenyine, nazanye n'abakozi Imana dukorana muri Imana ku itorero, harimo umunyamategeko wa church, akaba na social. Reka haguruke abasuhuze, niba nazanye n'abana be bahaguruke bose. Mani mu mugisha. Nazanye n'uhagarariye worship team cyangwa uhagarariye abaririmbyi, Mayuru. Reka haguruke nabo basuhuze mu izina rya Yesu. Hari n'abandi nari nabwiye bagombaga kumerekeza, reka nabo niba bahari bahaguruke babasuhuze. Niba bageze aha, ngira ngo imvura bamwe yababujije, muhabwe umugisha n'Imana. Amen. Newe iteka n'Imana kongera kugaruka hano. Nayirukaga 2019, nibyo? Iba atari 2019. Nibwo nayirukaga hano, hari haciye igihe kirekire. Ni umugisha kuba ngarutse aha ngaha. Kandi nta kindi, na mavuta ari ku mushumba wanyu. Akazi kaba ari kenshi cyane, umurimo iba ari myinshi, tuba turimo muri ubu bwami, ariko umushumba wanyu iyo aduhamagaye, ndamukunda cyane. Nk'uko abivuze, dufitanye ibihango bikomeye by'amavuta. Mwese ava mu butayu Imana imutumye, muvuge ngo amena. Amen. Haleluya. Haleluya. Ubutayu bwe burangiye, agera kwa Farawo, amutumaho ngo ndi wakuntumyeho. Aravuga ngo ndi izina rye ni irihe, nyereka ikimenyetso kigaragaza ko ari ndi wugutumye. Akubita inkoni hasi, ihinduka inzoka. Farawo nawe akoresha ubutware bwe, ubutware bw'umuhamagaro n'ubutware bw'umuntu urangije ubutayu, bumira ubutware bwa Farawo. Imana iguhaye imbaraga zigiye gutoragura imbaraga zose ukazimira mu izina rya Yesu. Ngiye kuvuga bya bintu bine, muriteguye kubyandika cyane, nimuvuge ngo amen. Nibwo Imana yatoranyije Yesuwa, ubwo Mose yari mbere y'uko apfa yabanje kumuhesha icyubahiro. Nzavuga muri iki gihe ukuntu hakenewe Mose, hagakenerwa na Yesuwa. Hakenewe Yesuwa wemera gutamba igitambo, akamera nka Mose wemeye kurekura icyubahiro akakirekurira, akakirekurira Yesuwa. Ibi munyemerere nzabivugaho ngarutse, sibyo Apostle? Ni ibintu birebire cyane, kuko wabonye ko Yesuwa niyo yagize umusimbura, ariko Mose yagize umusimbura. Wabonye ko Eliya yabonye umusimbura witwa Elisha, na Yesu yasimbuwe na Petero. Tuzavuga bino bintu kugira ngo umuntu abigeremo, icyo bisaba nabyo bisaba igitambo. Yesu arasabwa gutamba igitambo. Mana we. Ibi byose tuzabisobanura. Tubyinjiremo neza, noneho nkubwire. Ku buryo ugiye kuzamuka ukaba aposto, ukajya guhanurira amahanga nk'uko Imana yabinyeretse. Ariko hano ufite ba Yesu. Yesu ukoreshwa ibitangaza birenze ibyo wakoreshejwe. Mu izina rya Yesu. Ibyo nzakubwira ibyo bintu kugira ngo bibeho, icyo biba byasabye. Nzagaruka mbibabwire, muzabe muri hafi. Yego. Mbereke ba Yesu. Mu izina rya Yesu. Gukora ibintu bikomeye. Mbereke ibitambo mugomba gutamba kugira ngo mwakire imigabane ibiri iri muri Mose. Mu izina rya Yesu. Hey! Ta safe. Nzagaruka ubu turababaye.
amatorero muri iki gihe naba Yesu wafite. Yesu aravuga ngo gye n'inzu yanjye tuzakorera Uwiteka, yapfa bikarangirana n'inzu ye. Israheli gatangira kuyoborwa n'abacamanza batazi iyo byavuye, batazi yere kuko ryagenze. Kubera iki? Na muntu ukomeza iyo viziyo. Yesu anahishurirwa, Yesu washyira mu bikorwa ibyo Mose yeretswe. Vuga ngo ibiri mu gitabo cy'amategeko. Ariko kugira ngo Yesu wabone ubutwara bwakire, hari icyo bimusaba. Icyo tuzakivuga ngarutse. Hallelujah. Nimuvuge ngo amen. Amen. Icyo tuzakivuga ngarutse, Imana ishobora gucomora Yesu hari inyuma. Ibyo amaso yanyu atekereza, nibiba ari byo biba. Ahubwo igacomora Yesu wemeye gutamba igitambo. Izina rya Yesu. Nimuvuge ngo amen. Hallelujah. Murebe mu maso mubwire ngo nawe Imana yaguhindura Yesu. Taira fo. Yongeye gusubizamo ibyiringiro Mose. Mose yongera gusubiramo ibyiringiro mu gihe yari amaze gucibwa intege n'abantu yari yatumye abatoranyije bari abahanga yabonaga. Twihute. Haleluya. Haleluya. Baragenda bagera kuri Yorodani. Imana iramubwira ngo ndatangira kugukuza mu maso y'Abisiraheli bose ngo kugira ngo bamenye ko ndi kumwe nawe nk'uko nabanaga na Mose. Haleluya. Bambuka Yorodani bakandagira igirugari. Ubuzima bwo gupfundikanya bo baburarangiza. Iri jambo nari yayisanganya amatsiko ivuga ngo ibintu warambiwe n'Uwiteka yabirambiwe. Ibyo warambiwe n'Uwiteka yabirambiwe. Ibyo wahaze n'Uwiteka yabihaze. Ibintu udashaka ku buzima bwawe n'Uwiteka nabishaka. Amabanga ane. Amabanga ane agukura mu buzima bwo gupfundikanya. Akagukura mu buzima bwo gupfundikanya, akagukura mu buzima, akagukura mu buzima bwo kwirabura ugahinduka undi muntu. Amabanga ane naya. Ibanga rya mbere ni ibanga ryitwa gusenga. Haleluya. Mumbwirire ngo gusenga. Gusenga. Gusenga gufata umuntu upfundikanya kukamugira umuntu udasanzwe. Haleluya. Vuga ngo gusenga. Gusenga. Mumbwire ngo gusenga birafuna ariko ni igitambo. Gusenga birafuna ariko ni igitambo. Uvuga ngo gusenga. Mu izina rya Yesu. Ayayaya gusenga. Gusenga. Uba abantu mwicaye aha ngakubera ko aposto wanya senga. Cyo. Ara waza soda kuri kiya mavuta. Wafata abagabo nkamwe mwambaye amakaruvati mufite imvi ni mwubahwe kandi ba papa. Muri abantu beza. Ukabazana abagabo ama muruzi bakoza amakupe ba ryamishije bavuye mu masaro bakoze wakurirwa bicaje. Namarisase yabo nibiki byose bakirwa bica avuga ngo namavuta. Namavuta. Aya namavuta bakurikiye anga nakindi waba. Nibyo. Harimo nabutabasha guhemba mwaje mukurikiye amavuta y'amasengesho. Koko amavuta hagarara ibintu byose amavuta arabohora. Vuga ngo gusenga. Gusenga. Subiramo ngo gusenga. Gusenga. Igitabo cya mbere ingoma za mbere ibice bine umurongo w'icyenda. Ya besi yavuze amagambo ane. Ijambo rya mbere yaravuze ngo icyamukama umugisha. Nibyo. Imana igiye kuguha umugisha. Yagura imbago yawe nirangiza ibyo iguhaye ikurinda ibyago nibizongere kukubabaza. Imana igiye kuguha umugisha. Yagura imbago yawe nirangize kurinda ibyago. Abantu benshi cyane barakomera ariko ibyago bikaza bikabakubita hasi. Abantu benshi cyane barazamuka ariko ibyago bikaza bikabakubita. Abantu barubaka bishimiye ingo bagakora mariage ya miliyoni 200 ariko bikarangiza ibyago bikabakubita. Nyuma y'icyumweru kimwe bakajya muri divorce. Ibyo ni ibyago. Imigani 10:22 haravuga ngo umugisha Uwiteka atanga uzana ubukire na mubabaro yongeraho. Umugisha uvuye mu gusenga na mubabaro ujya wongerwaho. Nibyo. Itakane ngo ukuboko kwawe kwiza kujye kubana nanjye. Izina rya Yesu. Gusenga bizana feva. Ukuboko kwiza kw'Imana kukajya kujyana nawe. Wajya gusaba ahantu akazi bakavuga ngo hoya nawe undi twagaha turagaha uyu muntu. Nimuvuge ngo amena cyane. Oh haleluya. Haleluya. Vuga ngo gusenga. Gusenga. Subiramo ngo gusenga. Gusenga. Morodekayi yarindaga irembo ry'ibwami ariko byarangiye uwamuhigaga kubera gusenga amusimbuye impeta yari yambaye abari uzambara kubera iki? Gusenga. Vuga ngo gusenga. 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 Utangira gusenga uri umuntu usanzwe bikaguterura bikaguhindura umuntu udasanzwe. Mu izina rya Yesu. Natangiye gusenga nambara ikabutura ya Senkane. Kabutura ya Senkane indirimbo muri ya Kini. Muri korali yitwa ya Kini. Mu itorero ryiza cyane nkunda ADPR. Nkweto ikabutura ya Senkane. Urumva iyo karande? Vuga ngo karande. Karande. Ndabyibuka ngo uri nkweto za mbere naguze nkweto z'abakobwa. Karande ziraza zikaguhuma amaso ubuzima bwo gupfundikanya. Ninjira mu rusengero
ninjira mu rusengero korari imwe yicaraga ha iyindi yicaraha no ninjiye zari inkweto zicuramye sinzabyibagirwa nari naziguza amafaranga 800 y'u Rwanda handi bavuga muri garuka twumvikane murahaze garuka twumvikane hamwe muri tera hejuru yego ntago muhaze se turahaze oya mwega mugurira muri za magaze zikomeye hamwe mu biciro bikomeye niwo mugurira ngo muri garuka twumvikane naho muzi narinjiye garuka twumvikane yandavuga ngo wagarutse ngongera y'igiceri yego wagarutse ngongera y'igihumbi sha waretse nkaturira sha aho bahita muri garuka twumvikane yego ni karande izina rya vuga ngo karande y'ubukene karande yo gupfundikanya itsindwe uyu munsi turayivuma mwizina rya Yesu narinjiye ngenda meze guri cyakuramye ninjiye ngiye kumva numva urusengero rwose rusekeye icyarimo urusengero rugiseka Nese mvuga nari kabarokora amashari yabo buri yababonye niyambari yagakweto keza kumbe barimo baraseka ko nambaye inkweto z'abakobwa Ne nambaye inkweto z'abakobwa ndegera ndavuga ni aba bantu kuki nduzi baseka nkabona abantu bankurikiza amaso ndavuga nariko nambaye neza koko karande ziguhuma amaso wo kagira ngo wambaye neza kandi washize ukuntu nari meze rya umva nayise nditwara njya gusenga amasengesho y'iminsi ne kugira ngo Imana ima amasengesho yo kurikura ku mutayeri ikote bagabanyije ringana gutyo gena pimaga ibiro nka 5248 gutyo hagati yawo urumva no kwipima cyari ikibazo ryari ryikunja kunje gutya bararikoze ukajya ugira ngo hano bashyizemo ikinonko nagiye ahantu bita Avenue Policis Nyamirambo naragiye magurira inkweto yagaruka twumvikane nyagura 600 n'umuntu wari wayama nakubisemo nayikubisemo yankweto kubitama tambuka genda ninjiye mu rusengero narinzi kujyanisha urabona n'ubundi mba nagerageje arije kanande zigukubita ugapfundikanya ari kuri n'umusirimu ubwo nari nagerageje yari kote rya forongo shyiramo agashati k'umukara none ndagenda ari umugabo wanwaye mu modoka ya gikumi nonungi wabo kwa data bukwe aranwara ngezeyo sanga bari bumbaze ngo ukore iki mageze nibuka ko je na mafaranga afite seve yange numva ni noya numva sindi buje kubivuga ndavuga se ndakora iki ndavuga ko ndumutumishi biranyobera neza mvuga nari ko mwami Yesu ubu muntu ntwaro wamaye wabuzemo nimwe wamaye anambutsa ahantu nyihinjira neza mvuga ni mureke dusenga Imana ubuzima bwo gupfundikanya uburi bisobanuro Madamu mumise mike muzasura tuba twazanyarananiwe kandi muzaza no kusura aposa azabayobora muze musuri sivyo muzanzanira igikoma Yesu ashimwe cyane noneho haleluya umva ibyabaye naratambutse maze gutambuka nigiye imbere ngeze kwa data bukwe nyinjira baraza bakimana kutwakira mbona batangiye ikintu cy'ikiganiro ndavuga ko batasenze reka mbanze senge kuko nubundi umukobwa arabizi ko bashyiriye umuvuga butumwa ako kandi ndavuga ni mureke tubanze dushime Imana mba ndasenze nari maze iminsi ne mbakanyarira ako kanya mangiye mundi mini lepa araso ni siti karabasara kaivo aste desa fega ni muse kandi ubone data bukwe ni muse nari inka yawe iherutse gupfa ati mwana wati barayishe ni bagukozeho niburetse ni repata ndavuga ni sasa rero ubu nangiye kubumva nangiye gufata imiti miraha Imana irahankura ni hari inka yawe iherutse gupfa ni kandi ni inka yawe yapfuye mu buryo butunguranye ngisenga ndavuga nari ibintu bimaze iminsi bigenda genda hano mu mabati ni kandi koko byari byo ati mwana wa ati maze iminsi nasinzira ako kanyuze ikintu nakoze mvuye muri uwo mwuka nahise nangira kumera nk'utetiramera nk'inari bavugaga nuje ndabwa niyo ndi mu mwuka sinjya nkunda kuvuga cyane batangira gukora none se nari kugirana nari kuvuga iki se nari kuvuga ko afite inzu iyo bambaza ngo ukora muye ministere nari kuvuga iyihe nago babyumvaga sinjye wabonye amasaha yicuma narahagurutse mba ndagiye mbwirira umuntu mwicaranye ngo uhereye none ubu buzima bwo gupfundikanya si bwo bw'abarokore tugiye kukubwira amahame agiye kugukura muri ubu buzima komera Imana amashyi mu izina rya Yesu
ugiye kwa so ubukwe ufite ijambo ugiye kujya kwa so ubukwe ufite iki ijambo uretse no kugira ijambo ugiye kugenda nitwaye vuka ngo nibyo ariko ndashaka kwa ndashaguhanurira ikibanza cy'umuntu wari we wese hano cyari cyaravumwe uyu mugoroba kiraza kuvumuka n'izina rya Yesu n'izina rya Yesu 13:5 après des ajavu narasenze mariage iraba ngiye gushakashaka mu muryango ufite ideni umuryango ufite iki deni data bukwe nari muri mideni ariko yari se wabo umukobwa nari mufite ideni rya miliyoni na 300 sinari ifite icyo ngiyishyura ariko kubera kwa gupfundikanye no gusenga byose muza senga imana igenda ibinkuramo kuko nene naramenya amahame ngiye kubwiriza mu rusengero arimo ahita arimbabarira arambwira ati ndakubabariye rwose ati mutumishi ati genda uje ukorera imana niyubaho hari imana yamwiherejuru yari itahiye yubaho mu ijuru tuzahurira mu ijuru nimuvuge ngo amen amen nimuvuge ngo amen amen tazofiri vuga ngo ibanga ryitwa gusenga ibanga ryitwa gusenga Mordekayi yarasenze ubuzima burahinduka Esther yarasenze ubuzima burahinduka nawe nusenga ubuzima bwawe buje guhinduka icyakabiri kidukura mu buzima bwo gupfundikanya ni ibitekerezo byawe vuga ngo ibitekerezo byawe ibitekerereza nutekereza neza tayiza uzabaho neza nutekereza neza uzava mu buzima bwitwa ubuzima bwo gupfundikanya na gushobora kuva mu buzima bwo gupfundikanya ugifite imitekerereze iciriritse n'izina rya Yesu ugasanga mu buzima bwa reka mbivuge sininda na mahame ugasanga wagiye kwibona wibona iwanyu bakubyariye muri karande ugiye gushaka nanone umuntu boshye karande burya ziraganira niyo zihuriye mu rusengero zirasuhuzanya winjira hariya numenye ukuntu bahuye ubukinjira muri church ejo ukajya kubona ukabona abanyamagambo bamenyanye waba bafite karande y'amagambo bahita bamenyana ese mwari musanzwe muziranyesha yahise ambera ishuti duhuriye mu rusengero izo ni karande zihura zigasuhuzanya ziranakururana rero iyo utari wabohoka inshuro nyinshi niyo ugiye gushaka ushaka umuntu boshye karande kazi kakubwa turiya numwegere uriya afite masters we nago wize wawe ni wawundi ukora kwanuza kwa nyirakademeri hari hakurya murambi ukajya kumuhiga mugahurira ku mugezi amazi yabuze ati niwe tugomba kubana arapfundikanya nawe urapfundikanya ubuzima bukahita bwibera ubwo ngubwo kuki utahinduka Esther ngumve ko waba umwamikazi izina rya Yesu mateka arababoha niyo mitekereze yagiye ifata abarokore bagenda babohwa nayo mateka ugomba kwa ukutekereza ni kuri wagenda muri kari n'ukumva iguhagije wagenda muri rafu kumva iguhagije urwego uriho ugenda utekereza kujya kurundi yakira uvuge ngo amen amen njya kugenda mu modoka ya mbere nagenze muri starilete y'umuryango umwe numva ndavuga ni pu modoka igenda igira rimwegeze ipfiro ndi ku kimicanga ndayivuma ariko nzakubwira ihame naryo kugira ngo iboneke ndayivuma maze kuyivuma mamagara indi umwuka iraza haza benzi nayo nyigiyemo barambira ati izi ni za kera ndavuga nibi nibikira nanone ndavuga ni oya imitekerereza njye nk'umukozi w'Imana imodoka ni kwe kujya nyibanira wongeye mwivuga butumwa ndavuma haza rava rava neje ngiyemo numva ibintu biragize ndavuma sinzi ukuntu none nize ndavuga nari kumundi sira modoka bira imodoka mbona bigenda bibyimbye by'ibive witi ubundi bigendamo bande ndagihamagara ayaya najya magatire kumwe na Bishop Israel ngiye amagaye ngiye kubona mbona nacyo kiraje nacyo nyigiyemo numva ndavuze nari ko hari none nyeneye na twatundi dushyashye akakosenga kumwe ayaya kamwe gahinda n'ukumva ukurikira amateraniro mu gatatu ugenda ugize urukingo vizuri kirero umuntu mitaranye Imana igutabara utangira uruhuke Imana igutabara utangira uruhuke mu izina rya Yesu Amen. Amen. Hey. Ase. Krovega. Icha gatatu. Ni nacyo shoreje ikindi nzakivuga ngarutse. Vuga ngo nituro. Nituro. Subiramo ngo ituro. Ituro. Hano nasanze murimo mutanga ituro ngo ryo kwirukana ubuzima bwo gupfundi kanya. Ubuzima bwo gupfundikanya. Ngiye kubabwira nari kuvuga amoko 17 y'amaturo ariko reka mvuga amoko 8 nihuta.
amoko munana abantu bamwe bajya batanga amaturo mu kavuyo nabakorere kandi yakagombye kubakorera amaturo mu kavuyo turururu wakoze bishop kira kintu wakoze hariya ngo ukavuga ngo yewe ngo musubirane ya manvirope muze kubikora mwabitekereje siko wavuze ngo ubanze uvugane no mutima ufite iyerekwa rigari urumuntu umugabo yego yego ngiye kuvuga imbaraga zituro muri iteguye cyane muraryumva yego hari ituro rya mbere ryitwa ituro riguhuza n'abakomeye ituro riguhuza n'abakomeye ihame ryo gukomera rya mbere ni uguhura n'abakomeye yego ni ituro nese ari umuntu wakwishyurira itike ndege utayimusabye adakomeye wareke anga hari umuntu waguhamagara ngo ngwino wagibura ugiye kubwiriza nabyo wasabye ugasanga yishyuye Radisson uzukuntu ihenda reba ino ya convention amafaranga kodesha kurayabona icyumba kimwe ngombwira umuntu yikurazamo iminsi 30 ibyo yabikora adakomeye yamaze guhishurirwa Imana yicaye muri iki akayicumbikira ayicumbikiye atari yindi mpamvu ni ryahame nahagazemo umukozi Imana arambwira ngo nakiriwe n'abakomeye nawe uzakirwe n'abakomeye haleluya haleluya iryo ni ihame rya mbere yego ituro riguhuza n'abaki n'abakomeye n'abakomeye yego rya kabiri baryita ituro rya kimwe mu icumi iryo ngiryo riraza rikarinda ibyo wagezeho hari abantu mwa mugeze ku bintu mukongera mugasubira inyuma kubera ko mutazi gutanga icyacu izina rya Yesu urasoma Malaki 3:7 ibyaha by'abantu b'Imana bagira ubugugu ku by'Imana uhereye mu bihe bya basogokuruza banyu muhora muteshuka mukareka amategeko yanjye nimuyitondere nimungarukire nanjye ndabagarukira ni kuteka nyiringa bavuga nyamara murabaza ati tuzagaruka dute mbese umuntu yakwima Imana ibyayo ariko mwebwe mwarabinyimye nyamara muramaze ati twakwimye iki mwanyimye imigabane ya kimwe mw'icumi n'amaturo muvumwa wa muvumo ishyanga ryose uko mungana mwanyimye ibyanjye nimuzane imigabane ya kimwe mw'icumi mubishyire mu bubiko inzu yanjye ibemo ibyo kurya ngaho nimubingeragereshe murebe ko nazabasokaho umugisha wo mu ijuru mukaburaho muhu kwiza yego mukaburaho mugize gute mukwiza Matayo 4 haravuga ngo nukagerageze uwiteka Imana yawe ariko Malaki 3:10 haravuga ngo nimungerageze icyacumi kivuga imigisha igera muri 54 kirukana indwara mu buzima kizana igikundiro haleluya haleluya kuva nabaho kubera gutanga icyacumi sinzi ibitaro nta n'umwana wanjye urabijyamo vuga ngo icyacumi icyacumi ntabwo kireba abakristo mwebwe mwicaye aho n'abapastoro kirabareba n'umupastor udatanga icyacumi nawe ariho umuvumo genda vuga sinjya njya ku bintu ndaca mu byinshi se haleluya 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 pastor na udatanga icyacumi ariho umuvumo ariho umuvumo yego pastor udatanga icyacumi umuvumo muri uramwambaye rwose muriho icyacumi igitabo cyaba uze kubara 18:25 uwiteka abwira Mose ati kandi bwira barebe uti bwira Aroni n'abana ngo nimuzajya mukoresha abisiraheli kimwe mu icumi mbahaye ngo kubakoresha ngo kibe gakondo yanyu mujye mugikura ituro muri turu witeka pastor nawe agomba guhabwa icyacumi icyo mumuhaye nawe akagifata akagikura icyacumi akagishyira uwamwimitse nawe afite uwamwimitse nuko Imana ishaka ko bigenda ibu uyu ngo ariwe mushumba wanyu mumugane nawe agane abamwimitse nabo bagana babimitse nuko Imana ibishaka izina rya Yesu nimuvuge ngo amen amen siwemerike sedeki wawe se yego si waburamu yagihaye avuye ku mupaka kwa Dani itangiriro 14 muze gusoma turihuse nimuvuge ngo amen amen mandegera umusoza aya mahama bakomeye nyine abari amahama sharire ariko ibi nibyo bintu bituma abantu batera imbere ntabwo ushobora gutera imbere no mahama utayazi Imana ishimwe abandi bakagongwa n'ingingo yitwa kwikiguriza abarewe 27:30 mu bimeze mu butaka byose nawo zaba imbuto z'ibiti kimwe mu icumi n'icyo uwiteka umuntu nashaka kukiguriza akwiriye kugitanga cyongeyeho igice cyacyo cya gatanu twagiye sose muvuge ngo amen amen iryo ni ituro rya kimwe mu icumi hakaza ituro ryitwa kubibira viziyo ufite Debo umuntu mu maso mugira ngo viziyo ufite ugomba kwibibira
mumbarize ngo hari inzozi ugira mu buzima bwawe, hari yere kugira, mumbwire ngo ugomba kubibira inzozi ufite. Inzozi zose umuntu afite arazibibira. Bibiliya iravuga mu gitabo cy'Itangiriro 26:12. Bibiliya iravuga ngo Isaka abiba muri icyo gihugu, muri uwo mwaka yeze birushuje ishuri ijana, ngo uwo mugabo aragenda bumukire, ngo kugeza aho yabereye umukire cyane. Mbarize umuntu mwicaranye ngo urashaka kuba umukire gusa cyangwa urashaka kuba umukire cyane? Shaka kuba umukire cyane. Mumbwire ngo ejo bundi warabibigiye, n'ubu ngubu ugomba kongera ukabiba. Izina rya Yesu. Reka nihute. Aleluya. Aleluya. Ituro rya kane. Aleluya. Baryita ituro rirangiza intambara. Izina rya Yesu. Ituro rirangiza intambara. Igitabo cya mbere cya Samweli. Ndimo ndihuta. Aleluya. Aleluya. Igitabo cya mbere cya Samweli. Igice cya 7:8-13. Abisirayeli babwira Samweli bati, nuweme kudutakambira ku Uwiteka Imana yacu kugira ngo adukize amaboko y'Abafilisitiya. Nuko Samweli yenda umwana w'intama cyonka awutambira Uwiteka igitambo cyara kitagabanyije. Samweli agitamba igitambo. Samweli agitamba igitambo. Intambara zihita zirangira mu Bisirayeli. Nkorera ku bantu batatu ubambwira ngo hari ituro rirangiza intambara mu rugo rw'umuntu. Ituro rirangiza intambara mu buzima. Hari ituro rirangiza intambara utuye. Baryita ituro rirangiza intambara. Vuga intambara. Ituro rirangiza. Subiramo ngo intambara. Intambara. Baryita intambara. Ituro rirangiza intambara. Ituro rirangiza intambara. Ngo Imana itihindira ku Bafilisitiya guhinda gukomeye. Ngo umurongo wa 13 ngo nuko Samweli yendibuye arihimba izina ngo ni Ebenezer, bisobanuye ngo Imana iratuzahuye. Nivyo. Haleluya. Ngo mu gihe cya Samweli ngo kuboko kwiteka kwibasiraga abafilisitiya, ngo nabwo abafilisitiya bongeye kubenga urugabano. Mumbwire ngo iyo wamenye gutanga iryo turo, na ntambara zongera kugaruka mu rugo rwawe, na ntambara zongera kugaruka muri business. Business yawe ugomba kwibibira, abana bawe ugomba kubabibira, urugo rwawe ugomba kurubibira, aho utuye ugomba kwabibira, ubuzima bwawe ugomba kubibira. Iyo ugeze muri ubu buzima, ubuzima bwe buragenda bugahinduka ituro, nawe ugashiduka wabaye ituro. Hey! Saela kangu mange na ngambo ya kereza vaye. Ndashoshe. Imuvuga ngo amen. Irindi turu umukozi w'Imana yarivuze. Uwo bita Debora. Yesu ashimwe. Haleluya. Baryita ituro ryo kwihuza n'igicaniro. Muhaguruke dusenge. Andi maturo nzayavuga ngarutse. Ego. Murumva ari cyarimo abamarira? Cyane. Ituro ryo kwihuza nabakomeye. Ituro ryo kwihuza n'umunyamavuta. Ryatanzwe na Maria Magdalena. Iryo ntago ari iry'abakene. Muhaguruke dusenge. Tayira Sanfo. Imana ishimwe. Haleluya, haleluya. Haleluya. Haleluya, haleluya. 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 Asifiwe Yesu. Iryo turo yararitanze. Yesu amaze kuzuka. Ni wabaye wa mbere mu kumubona. Mana we, mwizi. Samuri ibiganza byawe dusenge. Samuri ibiganza byawe dusenge. Sa karta jeve. Samuri ibiganza byawe. Wariere do sante mata. Samuri ibiganza byawe dusenge. Pa! Wilaye soma. Subira mama gaba mwe Yesu. Arfete se brigerie. Wagira ngo mwami Yesu Kristo. Mwami Yesu Kristo. Subira ngo mwami Yesu Kristo. Yesu Kristo. Uyu munsi wano. Uyu munsi wano. Maze kumva ijambo rya. Maze kumva ijambo rya. Ijambo ryawe ni ubuzima. Ijambo ryawe ni ubuzima. Uyu munsi wano unyobore. Uyu munsi wano unyobore. Menya kubibira vision ufite. Menya kubibira vision ufite. Yosefu yabibye muri Yesu. Yosefu yabibye muri Yesu. Amuhereza imva. Amuhereza imva. Hashize imyaka. Hashize imyaka. Ibihumbi bibiri. Ibihumbi bibiri. Na 22. Na 22. Na bugingo n'ubu. Na bugingo n'ubu. Iyo mva. Iyo mva. Abantu baracyayisura. Abantu baracyayisura. Barangiza bakishura. Barangiza bakishura. Yayihaye umwami Yesu. Kuko yayihaye umwami Yesu. Ibyo duhaye umwami Yesu. Ibyo duhaye umwami Yesu. Ntabwo bisohoka mu buzima bwacu. Ntabwo bisohoka mu buzima bwacu. Biragenda bigakurikirana urubyaro. Biragenda bigakurikirana urubyaro. Bigakurikirana abana. Bigakurikirana abana. Bigakurikirana imiryango. Oh safe. Haleluya. Haleluya. Sama radashira data turakuzamuye dukene imbaraga z'umunyutse. Hembura abasore, hembura abagabo, hembura abagore, hembura abakobwa.
imbaraga dutumbagire dutumbagire dutumbagire.